mbese kandi abakobwa bashukwa sinzi ukuntu navuga yega nta kintu umuhungu yaguta akigeza nta kintu nta kintu uwo mugabo cyangwa umuhungu yaguha wowe ubwa utakigezaho yeah sibyo yeah buri kintu cyose you have to work hard nta kintu cyose buri kintu cyose kiboneka ari uko wagikoreye barebye baratse gicuri turagira gushekinga akajya alo uburaba akavuga ngo cyane miliyoni ngiye udare bagaribi bare nimba nawe unagara amasaha ubara amafaranga warudi ho byarane ndavuga ngiye nisa cyane n'ingero y'umuntu kwa kundi cyo tutu ex ndavuga ragari byo Okay. Yeah, check in the balance. No transits. Yeah, yeah, yeah. Koga. Kaya telefone. Mwana abzende kubona. Kongira kateru. Cya gihe cyose wampamagaraga ari kwireba. Urabeshye. Ashira hasi yongera aterura ngo nago biri gushoboka. Nakubwiraga. Amafaranga yanjye. Ari he? Kwari ho igiceri cy'ijana. Eh. Na 40. Mhm. Ari uko nabagabo. Ari uko nabagabo mujya. Mujya mwihuta gufata icyemezo kubera ko burya Imana yabahaye urukundo ariko mudafite andi makuru ahishe iyo maze kugera yo mwasezeranye mwakoze ubukwe ukabimenya nyuma ntacyo ubugihinduye kino cyambabaje ni inkoko yanjye nasize wayisize hese mama yahindishije ahantu mujye guhinda naravugaga se bajye ngo tujye guhindura imyenda mpaka nsige inkoko yanjye inkoko se yaririye kandi sahani Mama ngo wakoze ubukwe bwe wakwihanganye ukazabusubiramo ibyo byari bihari bikaba bihari n'ubundi bikagaruka nk'uko yagenewe yambaye niba hari umuntu udukurikiye rwose kugura inkoko reka tubashimire inshuti abadukurikira Imana ibahe umugisha aho muri Keza w'umuzungu ke waramutse Oh kutavuga ariko na Umeze neza Umeze neza Umaze iminsi urwaye Imana yagukijije Umeze neza meze fresh Imana itubare ko tutagusuye Baturakanye Yarababari Ntabwo atugiriye ishyamba Okay Ya turanezere muri uyu mwanya w'agaciro kubera ko Imana itwongereye umunsi tutatanze ikiguzi icyo ari cyo cyose kumaze kubona ko ibintu byose mu isi ari igiciro ariko kuba turiho turi bazima ni imbabazi z'Imana nshimye Imana ko yongeye kutugarurira Keza twa tumukumbuye ndetse na mama Keza Imana ibahe umugisha Dushimana bose badukugiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abari ku mugabane w'u Burayi cyangwa se Burayi ese ke uzajya Burayi ryare ese Burayi no shaka ese mu Burayi no muri Amerika humva heza ni hehe wajya Amerika Amerika Eka dusuza no muri Amerika ni Burayi mama akunda Canada cyane sinzi mpamvu akunda kuyinsibaho eh Seri. Eh. Hey. Mm. Okay. Ya abantu bari muri Canada rero n'abari muri America n'abari muri Buraye bose uzakira Keza. Yewa. Nile use uzakwakira muri bose uzemera kujyayo. America. Uzadusiga? Mm. Sure. Amamvu yo kujyada. Uzaje twibuka? Sha kubivuka wa nago nabivagirwa. Eh, hey. Okay, uzatwibuka nibyi. Ese ugira email? Mm. Sure. Waduha email yawe? Aya. Eh. Hey. Ntabwo bishaka none oh ni private uzadugeze muri Amerika okay reka dushimire abantu bari ku mugabane wa Aziya Aziya se urahazi ujye wumva utajya he okay n'abari muri Australia muri Afurika se wumva wajya he ne kandi ari huri ibitekerezo byanjye biri muri Amerika okay reka dushimire abari mu bihugu bya Afurika nabo by'umwihariko Kigali Imana ibahe umugisha Turashimira bose bakurikiye ibiganiro bya Keza na mama Keza Imana ibahe umugisha mwarakoze cyane hanyuma rero mwakoze subscribe cyangwa se sabone Imana ibahe umugisha nanga mutarayikora ariko muyikoze byaba ari by'agaciro n'abagize uruhare mu gusangiza abandi ibiganiro twabagejejeho cyangwa se ubuhamya mwarakoze cyane rwari urugendo kandi rukomeje utararangira ariko nanone nyekeza ko dufitemo umugisha
nukuri ko imana ndabararikira kuzakurikira ubukwe bwa Denise ndimo ndabutunganye ngo murebe ariko nyine ni ubukwe ninkubwira ubukwe umva ubukwe ke bari wambaye neza mu bukwe bari watwitse okay rero tubasaba umugisha mwese aho muri reka dusenge imana dutangira ikiganiro data turagushimye ko uduhaye undi mwanya w'agaciro mwanya tutagize mu ruhare ariko tukahabwa n'impuwe zawe n'imbabazi zawe icyubahiro hari benshi badukurikiye ubaho umugisha kubera ko wafashe umwanya wo kutureba cyangwa se kumva ubu buhamya cyangwa se urugendo rw'ubuzima kugira ngo bikomeze benshi ubaho umugisha rero mu butunzi bwabo ubaho umugisha mu miryango yabo nawe wite ku bana babo wite ku butunzi bwabo bagire neza kugira ngo imitima binezererwe afite imitima ibabaye barwaye bagize ibyago abakeneye ihumure mu mitima umuntu wese umusange mu gihe mumugire neza aho aherereye natwe rero bane natwe muri iki kiganiro ntaba ari twe ahubwo mwuka w'Imana tuyobore keza ntaba ari we mama keza ndetse nawe turi kumwe kugira ngo ibi byose bigende neza ntaba ari twe ahubwo mwuka w'Imana tuyobore rwose ndasabira umugisha umuntu wese ureba iki kiganiro kandi ubwiza bwawe bube kuri we akuze kugize neza byose tubisabye twizeye mu izina rya Yesu amen ukeneye kutuvugisha cyangwa se kutwandikira wakoresha WhatsApp kuri telefone 0 7 8 4 34 71 97 97 ngira ngo zirumvikanye neza utazumvishe wasubiza inyuma gato ukazumva rwose biroroshye hanyuma Denise uraho yesa shimwe zakugire pasteur birakwiriye pasteur ashobora kubwiriza neza se mukobwa mukobwa wanyu umeze neza keza uraho kuri kuvuga buhorozi waramutse hariya bwakeye ntabwo mbizi mama Denise cyangwa se Denise ngira ngo byose ni ibyawe ibyo twavuga byose ntekereza ko aho tugeze uyu munsi abantu benshi bakomeje kugenda bandika muri commentaire ukomeje kugenda ubona commentaire ariko nanone hari abantu bamwe bagarutse cyane cyane kuri bariya abantu basaga nabo bakurwanyaga mu buzima rwe muracamo ndetse nawe mwavuganye ngira ngo twaho tuvuga ngo uzadufashe noneho tunaganire ariko nanone twumvishe audio z'izi ntambara wagiye urwana hari abantu benshi badukurikiye ariko barimo baraca mu buzima nk'ubwo waciyemo ndibaza ko turamutse duhereye kuvuga ngo inkomezi wabani iyihe bakomezwa n'iki ntegeza ko hari uburyo bwiza bushobora gufasha kugira ngo umuntu wese udukurikiye anezezwe no kuvuga ngo Denise urugendo yaciyemo nanjye ndimo ndarucamo ariko nshobora kuzarurangiza amahoro nshingiye ku byo wakoreye Denise inkomezi yari iyihe wakomejwe n'iki niki cyakomeje kugufasha kugeza uyu munsi ko afite umutima ukomeye inkomezi nta yindi ni kwa kundi ubundi uyu mugambi w'Imana ntabwo yoba ikintu kimwe cyo nuko nari narasenze Imana kandi mwijuru ari Imana iyo nari mfite isezerano rwose yarambwiye ngo nzabikora neza nanjye ngendera kuri rya jambo ry'uko izabikora nubwo nahuye n'ibyo byose nkahura n'abantera imijugujugu numvaga njyewe ubwanjye Denise bidakwiriye ariko kuko mwijuru ari Imana yumva indimi zose niko nkunda kuyibwira kandi hari umuririmbyi uvuga ngo ni Imana itari buburanga ntirebe igihagararo urumva yiza ko iyo baza rero ibyo bavuze uko narwanye n'iki byose uretse ko ntago narwanishije amagambo narwanishije gusenga ahubwo ni Imana wibuka ibyo wambwiye ku musozi ahangaha none amagambo rero ikintu cyankomezaga cyane n'iby'uko ibyo bintu byazaga bikagwa ku mugabo umugabo nawe agahinduka akabimbwira cyane niba hari uwo bavuganye akamuri kodinga akanyoherereza voyisi abane byari ibyo byose uyu mugabo aranyizeye aho ibyanga bya kodi Imana iracyakora ibyayo ubwo nicyo kintu cyo cyonyine cyagukomeje imbaraga ese kuba mubwiraga amagambo menshi yaba nk'abiki gihe akabyumva wari witeguye gusubira mu buzima bwo kumva kuri wenyine mutari kumwe wumvaga nyine witeguye gute haramutse havutse urugambo rwari rwose rusa naho rugusubiza mu buzima uvuyemo so kukubeshya kuko bwa mbere nababwiye ikimenyetso cyo naje nsaba Imana nkuko keza ari ambwira ati genda uriya mugabo nakwemerera ko ufite uruhinja azaba ari uwawe naba atari uwawe akabihakana uzahita wurira imodoka uhita ugaruka rero ubwo ntabwo nari kwirirwa ndindira yuko ayo magambo yose aza
kuko ibyo nakiyemo emi byari bikomereye umutwe wanjye n'umutima wanjye iyo aramuka avuze ati rero urwo ruhinja rwawe ntago ndi rwose ntago ndi niteguye ntago mbyiteguye sibyo awunyuza hafi uwo mugore afite abana batatu afite batanu afite bangahe keza yaramuzi urwo ruhinja rwataruzi hanyuma rero iyo biza kuba agahakaraza urwo ruhinja wapi umva nari guhita nurira Jagwari hakomeza ubundi gahunda ariyo nko kuzagarukira muri Amerika akaba ariho numva nanjye nzaturiza nkicecekere hari abantu bumvishe ubuzima urimo na Keza i Bugande bwo gucuruza twabonaga uburyo ngira ngo n'abadukurikiye uyu munsi bamaze kumva gusa n'ufite agaboko ko gucuruza ku buryo ubonye uburyo wacuruza kandi ukabaho none ndibaza buriya iyo ubukiri Bugande sibwo muba mumaze kugira amafaranga iyo utaza mu byo gushaka muba muri abake nta nubwo yari kuba nkiri Bugande mba numva ko nari kuba ngeze kure kuko ndabizi ibyo rwose niba ari impano y'Imana yampaye ni ugucuruza hari umuntu nacururije ariko ahantu ageze nta n'umwe ni uko abantu batazirikana maze gucururiza abantu hari nk'umugore nacururije hano mu Giporoso yari afite iduka ry'imyenda ni ukuri kandi n'arangije aranyizera nkajya njya kurangura imyenda hariya Mateusi nk'ikanzu imwe nkayirangura nk'ibihumbi bibiri yagera mu ishopu nkayigurisha ibihumbi 25 bakayigura abagabo rero ku myenda yabo uwe kwiriye uwe udakwiriye akavuga ati basi bitewe n'ukuri kuvuga reka nyigure ku buryo ku munsi naverisaga n'indyo yaverisaga kuri Beka naverisaga miliyoni nk'umunani kandi akambwira yari afite abana bane akambwira umwana wanjye ujye umushyiraho miliyoni ebyiri niba acuruje umunani cyakoze bambi ndamushimira natangiye impembe ibihumbi 30 uko ngenda nkurura abakiriya n'iki agenda nyongeza twatandukanye maze kujya ku 120 aguhemba yego muza gutandukana tuza gutandukana ariko nawe ni kwa kundi kumva amagambo nk'isakoshi y'abagore hari nk'iyo nabaga ntakoze yampaga umunsi wa wofu icyo gihe ntibakoraga hanyuma rero naba nagiyemo abagore nkajya kubatangira mu mamodoka harara mu Giporoso kubatangira mu mamodoka isakoshe n'ibirango ibihumbi nk'icumi nkayigurisha 45 nkajyanisha n'urukweto rwayo kandi atari n'urwarwo mbega numva iyo mpano uravuze ngo n'uyu munsi ubonye uburyo wacuruza ni ukuri reka nkubwire mu minsi ishize nari mfite akazi k'ukwezi ariko karananiza bitewe n'icyo rero akantu ibintu byo guhora hamwe ntabwo mbimenyereye kandi nkunze kuba n'abandi kumwe n'abantu nkisekera gusa kuko iyo nicaye hamwe bituma nsubira inyuma hanyuma rero ko wenda iyo uri mu isoko ureba unyuza aha ni ko ubugenda uriya n'utuntu dushyashya twaje nkunda gucuruza ni ukuri ntekereza ko n'akazi k'ukwezi nyamugani ntabwo wagashobora ariko nyine kuba turi kumwe nonaha tuvugana uyu ni umuntu wabashije kwiga ukarangiza kwiga ngira ngo nabyo bigaragaza ko hari umuntu uri macuwa ariko ukavuga uti ngiye muri bizinesi byakunda ntekereza ko wenda abadukurikiye rimwe na rimwe hari ubwo bavuga bati uyu muntu afite iyi mpano ngira ngo ukurikije uko ubivuga n'ukureba n'uburyo ubisobanura ahita abona ko iyo mpano koko uyifite ni inzozi zawe kandi reka twifuze ko uzabigeraho kuko tubyifuza kandi tunabyemeze ko dufite kwizera ko uzanabigeraho ukaba umukire uyu munsi abantu benshi basa naho bamenye ubuhamya bwawe barimo abafamiliye harimo abo wabaye sinzi nabo nagiye mbona bandika bakakwibuka bari barakwibagiwe uyu munsi iyo bakomeje kuwandika muri komanteri ugakomeza gusoma izi komanteri wowe ubwawe zigufasha iki nk'izo mperuka gusoma n'ubushize nayivuzeho ni umuntu wari ugiye kwiyahura yumvishe ubuhamya bwanjye cyane yewe yabwumvishe kuri radiyo ahita avuga ati ntabwo ntigiye Denise ntabwo ibyo naciyemo biruta ibyawe hari abandi benshi mufite za mesaje nyinshi zivuga ati waradukomeje ngiye kuguma mu mwanya mpita numva binyongereye imbaraga ntabwo ba bandi noneho bambe bagabananuka mpita numva abanga bari kumpa kuraje aho bumva barandemera ubundi buhamya bundi numva navuga hari umupasiteri mwigeze guhura wo ku Gisozi
wigeze kugwa amafaranga twavuze mu gice cyashize yize gutambuka uyu munsi yaba kiriho yaba amaze azu ubuhamya bwawe azukomeze reka ramubwire twarahuye ariko yaramenye nge sinamumenya mbona samu washaje nawe wenda ashobora kuba nkurikiranye simbizi bahure kuri yama nari mpagaze ndi gusuza umuntu warakumenya aramenye ngo Denise nariba nkabona mese nk'umusaza si umuntu mbona mese nk'uwari mfite ako ntagakiri nka wa wundi w'ikintu cyantangaje rero kamubwire abantu turagowe kandi turarushye w'ikintu yese ambwira yese amwambwira ngo ndi mideni Jesus Christ nanjye mpita vuba aha vuba aha cyane okay mpita numva ko ariya amafaranga yampaye nishyuye abone mfite ideni mpita nyacya nti muri mangaye nguya unaga ari ideni ry'amafaranga urabizi yuko ngo twari kujyana ahantu nakubwiye yuko madamu ntamukunda nshaka ko tujyana twigira hanze urancika ariko none basi hangane uzareba ku ngenzi tujyeyo tujye hanze tujye hafi none nzanze bitagishobotse ndamubwira nti nifata nimero zanjye uzampamagare tujyeyo namwe ntizakubwira uba urumva ukishaka ko aje ngo harancitse ngo harancitse ndaje nshaka kuvuga ntakubu kuko nawe urabona turi mukuri tayipe imwe niko nashatse kubera ndabona naba mwiyemeyeho reka ciceke ariko kubera ko yarabaye umusaza akose ubundi ni gute afite umugore nawe yamushatse amukunze aje ahise abona ko umugore we batakiri kumwe arashaka Denise ni ibintu mba numva ngewe bitanagize ariko ideni yahise ambwira wibwe ko undi mideni ntarasuhuza ntarambwire se wabagaye imyaka yose ntaki nta n'amakuru yakubajije nta n'umuntu ukeneye kumenya uko ubaye uri umwana mubi warampemukiye undi mideni harya wadubwiye ko nta mafaranga yari yaguhaye yampaye amafaranga yambaye yampaye amadolari ijana bwa kabiri naho ubwo ngo nayo inzu ndi gushaka inzu ngo tujye tubanamo kandi afite umugore arongera mama 80 80 hari n'ayandi 10 yampaye bwa mbere yambwiye ngo nimusangane yigiraga bibiliya ngo iya moto yigiraga bibiliya mu kiyovu ubwo urumva ubundi njyanyije nk'200 byose hamwe yampaye ugomba kuyishyura rero ubwo nyine ubwo ndamubwira nti narya ni muri mangane ngo hoya ngo nagare amafaranga ese uyu mwana ntabwo yayemera ntabwo se nyina yamuha okay turaza kugaruka mu kanya ke uraho ndaho umeze neza ndashima nizere ko ariko wakize umeze neza umeze neza aha no mu biganiro bishize hafi episode 2 ntabwo twabanye muri eze episode abantu benshi baranditse muri commentaire sinibuye kukuveba kora ko udafite telefone ngo ari gusoma ariko se ubundi bura ntukuye telefone imyaka yawe ntikuye telefone uremerewe oh okay keza ashaka telefone kugira ngo nawe ajye areba komande birakemuka biraza gukemuka vuba gushima imana buri okay nizera ko biraza gukemuka vuba kubera ko haracyarimo kwizera ko ibintu byose bizakunda keza watubwiye ko wari umaze uriya mwaka wose utiga byarakubabaje cyane ujye uvugana n'abandi bana mwari muri kumwe ku ishuri bo bakomeje kwiga ese iyo wiga kuri ritime yawe ubundi uba ugeze mu wakangahe mu wa kane ubu ngubu mu wa gatanu kuba ngewe uriya mwaka uzuye 2024 wari kujya mu wa gatanu none biriho biravugwa ko ubu ngubu turamutse tubonye amahirwe ukajya mu ishuri wajya mu wakangahe abaye ari muri Uganda najya mu wa kane abaye ari mu Rwanda mu wa gatatu keza reka twizere ko uzajya ku ishuri yego wowe mu mahitamo yawe wumva wakwigahe muri Uganda muri Uganda kubera iki ushaka kwiga Uganda icya mbere ndahamenyereye yego rwose ukuntu bigisha usobanuye neza urumva uburyo bitwaramo sibyo icyo ni cyo cya mbere kandi ndanahakunda
kubera ko anyorohera wamaze igihe kinini n'urimi rwamaze kurumenya ako ndiye mu Rwanda ntwa gutana zeri zinze sure hamwe na hamwe rugero ngiye ukinyarwanda nakubeshe kugisoma n'isaha yose isaha yose Igifaransa byo di kindi kindi. Icyo ni ikindi kibazo igifaransa. Gikomeye. Ariko icyongereza n'uruganda nisaho. N'urunyankore. None hari ya byagusaba kujya muri boarding. Byanzaho. Reka tujye mu bikoresho details ibikoresho. Reka tuvuge mu Kinyarwanda. Kujya mu bikoresho rimwe na rimwe uragerageza kudusobanurira kugira ngo wenda n'udukurikiye arabati ngiye keza reka mugurire kimwe muri ibikoresho naho aba yakigura sibyo ni ibikoresho biki mukenera muri hariya ku ishuri nk'abakobwa muri boarding as usual nyine ama baketi ndobo masabune korogati akabakenewemo n'ibyo kurya rimwe na rimwe kwa ko ari ibyo kurya najya mpfa guhuza nabyo. Okay. Ariko nyine ni nk'ibintu biri hejuru. Kwa ko sinajyana imyenda, ibitabo byo mba mbikeneye. Bitabo. Ibyo ndabishyira mu bikoresho by'ibyo kwiga. Ariko ibyo nkeneye muri boarding byo gukoresha ibintu bisanzwe. Sinajyana imwe, matera, amashuka. Ubivanye n'uko bijyana cyangwa ubigurirayo? Bigurirayo. Nuvuga ngo ubona amafaranga ukabigurirayo. Hari hasi uza amafaranga bishyura? Uganda. Bishyura ngahe? Icyo kigo nikeza ko wasubira mu kigo bigagamo. Bakumva se metro ni ba petrol ni bose ba bakumva. Muri administration bakumva. Sibyo? Bishyura ngahe? Ibihumbi 600 nishuraga 700 ngewe. Y'amagande. Yego. Abandi bishyuraga 500 mwishyura 700. Kubera icyo wishyuraga menshi? Kurwara. Ubwo ushyiramo n'ibyo kwa muganga. Insurance? Harimo insurance. So wajya kurwara igifu? Oya. Indwara zisa ya kwa gufungana mu buhumekero. Ikibazo cya sima. Ariko uyu munsi iracyaba uracyayirwara cyane? Ntabwo ari cyane. Ntabwo ari cyane? Ngira ngo wahinduye kirimari ntiyagiye kigutwara. Izuba ni ryinshi. Muri sama nta kibazo. Ikibazo niyo tugeze mu bukonje hari. Yego. Nibwo bigorana. Abandi bana iyo muvuganye umva amasomo bayageze kure. Bayageze kure. Ese wowe muri wowe wicaye wumva ufite ibyiringiro byo kuzajya mu ishuri ukiga? Ndabifite. Hari uwigeze gusezeranya ko uzigaza? Ni ukubyizera gusa tu. Ukabyizera ukumva ko bizaba. Aha, uyu munsi rero ntegereza ko hasigaye iminsi mike ngo abanyeshuri batangire bajye mu ishuri. Ni igihe kingana iki iwanyu Bugande? Twe ntabwo ubu turava bari mu bizami. Oya bazajya mu bizami kuri kwezi kuzaza. Amashuri batangiye. Twe dutangira mu kwa mbere already. Oh, mu kwa mbere. Twebwe dutangira nk'uko kera byari biri. Byari biri. Nuvanga ubu noneho kuva uyu munsi hari kwitegura kwa 10 kwa 11 kwa 12 mu kwambira ukaba watangira kujya ku ishuri biragusaba rero kujya gushaka ishuri ngira ngo nabwo bigusaba kujya Bugande byansaba ariko ngiyewe niyo naba nagari ngombwa kujyayo nagari ngombwa kwirirwa njya muri Uganda nanabonye ishuri mu Rwanda it's okay uribonye mu Rwanda nubwo wakwiga ntabwo nabibi nakigere biterwa n'ubushobozi n'ubushobozi hari ubwo mu Rwanda niho ahenzera kujyana Kayonza ntabwo wajya kunayo pe none wakwiga uri diaspora wabikunda nabikunda wabikunda bamfasha ba mama mama igifaransa n'ikinyarwanda no ngira ngo igifaransa wenda n'undi wakwiga utangira ntabwo bigoye ahubwo icyo umuntu atekereza ni imibereho ya buri munsi byangore gari byangora ntabwo ari ukugenda niga fatiraho nkuko byari bimeze reka turebe keza documents ari documents wari ufite hariya Uganda uyu munsi ugiye gushaka ishuri hano mu Rwanda wakenera warazizanye bigusaba kujya ubushize tuvugana na headmistress wacu yabwiye mama azamwohereza original copy kuri email sibyo
abari zo bashaka kwerekana kuko ntabwo mfite ukuntu zaboneka zaza beze kugira bigaragare ko ari original copy no kuzoheza kuri email esu habonetse transport wakwijyana ukajyayo eh eh habonetse uburyo wakwijyana ndandijyana ariko wowe usifitiranga muntu se oya wagendera kadi wagendera kukize credit card y'ishuri ubu ndakete igende ya udakoresha urayifite rero eh ubu wakwambuka ukagenda ukajya kuzana document none ugatangira gushaka ishuri hano mu Rwanda ukiga are ready yeah tugire kwizera imana ikora ibikomeye kubera ko wowe ufite ubushake yes ko kwiga turo turibaza uramutse wize ukarangiza byibuze high school tukabona urangije high school mu gihe tutatekereza university wewe wumva wakora iki wumva uri ku ruhe rwego niki wakora muri wowe cyatuma wumva ko ugomba gukomeza university nakora wakora akazi wagashobora sa mbere yose ndanza ha kose nkakora nkishima eh ndabaza nkishima mara n'icyo mwene n'icyo wishimiye ko nishimiye ko ndangije ndangije high school nubwo ntaba narangije yose gusa byanshimisha urangije high school ndanza nkakora okay. Yeah, keza turaza kumugarukaho kandi nawe arimo arakwereka ibyishimo yagira mu gihe yabarangije kwiga high school. Ntarangiza na university ariko aravuga ati byubuze ngize umugisha nkarangiza na high school nakwishima. Ngira ngo natwe twakwishima twese twafatikanya tukishima. Hanyuma Denise ntekereza ko uyu munsi mu byifuzo ufite bikomeye harimo kuba ngira ngo sinakumenyera ikifuzo gikomeye mbere yuko wenda tuza kumva n'aba bantu bose bakomeje kugucunaguza n'iki uyu munsi ufite umugabo noneho ufite urugo utuje ubifata gute wumva ari cyo kifuzo gikomeye muri iki gihe cyo kwinjira mu muryango mu rugo papa mama abana even ko hari n'abandi muzunguka wenda mu gihe kizaza imicyo kibazo rero ubu ngubu agiye nicara nkabitekerezaho nkaba subona njyewe wicaye hano ufite umugabo numva nyine ndatuje yagiye ntabikurura ngo mbeshye iki eh wumva ari inzozi nawe ujya winosha kuri hari igihe mba numva wakwinosha eh nkinosha numva ko ari njye noneho yego ntabwo bikaze cyane avuga ngo wenda ngo ndi umukire ngo meze gutya niki ariko ubu ukomeza uko nukuri ndashima Imana kuko ubu ndabana ibyo ari byose ubu nta wansohora mu nzu mfite uwo nabibwira ntago naburara mfite umugabo namuhamagara ngo nibite byawe ko ugiye kuburara urumva icyo kintu rero cyonyine kikampa amahoro kumva ko nyine nuko nyine mba numva none ubaye satisfied nta n'icyifuzo icyifuzo rero abantu bapfana ibyifuzo ibyo mwifuza ni byinshi urumva ariko kenshi iyo mvuka mwiyongeye mbwira Imana nkabwira Imana nifuza ko nagera kuri ibi nagera kuri ibi hanyuma ahubwo wenda nkazagaruka mvuga ni none nanjye ndumva ari nk'abana nka batanu numva nshaka kuzagirira gutya nkabafasha nkabishyurira nkakora ibi ngibi gusa njyewe mva numva icyifuzo cyanjye mbaye nk'umuntu w'umukire nafasha umuntu wese ubabaye wabishobora se erega n'abakire bafite amafaranga ngazashinga iki kigo cy'impfubyi uzamufasha kuza uri muri Amerika ufite agafaranga njye ubundi ni ugufasha abana reka twumve inzozi zawe ngo inzozi zawe nizi nawe ngomba gushinga ikigo cy'abana batishoboye cy'abana batishoboye ushingira ku ki utekereza icyo kitekerezo icya mbere bana b'imfubyi yego nubwo nari imfubyi gusabira babaza bana batishoboye bameze nk'uko ameze batiga yego nshobora kuba amaze umwaka wose niga gusara hari n'abatiga mu buzima bwabo tindara baho ku mihanda ubuzima bukomeye ko mbabaye muri kano kanya wasanga ari ubabaye kundusha yego rata tenya ndomba ngomba kugerageza basi icyo mfite nkagisangira n'abandi cause you never know hari ukugenda ukaba umukire ukibagirwa aho wavuye
kandi nundi ibintu byose ari ubusa akagombye gufasha abandi cyangwa n'Imana iguha umugisha nabo bagira ikintu bigezaho ngira ngo umugisha cyambere tuvugana cyangwa cyakabera bavuze uti ngiye nta gahunda yo kuzashaka umugabo noneho dushingira ko wenda ari ibikomere wagiye ugira adahubatse uti buriya kugiye kuzaba umukire ukomeye ke ugatekereza gushinga ikigo cy'abatishoboye like cyane cyane abana bakibyiruka ari bato cyane cyane wenda turi buze no kuri ubuzima bw'abakobwa uko ubifata ariko tugatekereza eske wabikora udafite ugushigikira umugabo kugira ngo agushigikire iyo mishingo yigereho It's okay. Okay, hari ubuzima abana benshi b'abakobwa babayemo uje byumva like ko hari n'aba baterwa mada so babuze ubuzima ngira ngo tugarutse inyuma gato mama guhi inkuru yo kuntu wenda yewe yari mu ishuri akaza gusama umwana akavamo n'umwana mwiza keza ari nabumva inda bazikuramo ubuzima bw'abana b'abakobwa ubona gute mu gutegurwa bazavamo abagore bazima cyangwa se abaministri abadepiti like nabo ba metros n'abandi mu buzima sinzi wendi ngiye ntego niyo mba mvuga tundi byo byose ibyo bakora nk'uko gushukwa mba numva nani mpamvu zo kwihutira ibintu nk'ibyo koze n'ubundi muri icyo gihe utagikoze ari gerega kizaza ukagikora sibyo ntabwo ari ngombwa kwihutira buri kintu cyose yego hari ukuba hari ugukundana nk'abana ye nakibyuko nyine urareba muri sekendari icyo ngiye nababwira bafate umurongo umwe kwa kuba igihe cyabo kizagera tu hari urabona nk'ubu uri umukobwa uravuga uti mfite ikibazo cyo kwiga sibyo kandi umuntu wese arabyumva sibyo ke noneho hari abakobwa nabo bashukwa n'abagabo rero bakuze akamurusha imyaka ari mukuru afite amafaranga akavuga ati no nzagufasha ibi n'ibi ngibi bigerweho uyu mwana w'umukobwa amahitamo ye ni ayahe sinzi gusa hari ikintu kimwe nshaka kuvuga ati hari abantu bagenda bazi ibibazo byabo bakajya ku ishuri bazi ibibazo bafite koze nanjye ubwanjye byambayeho ugenda ufite intego uzi yuko ukwiriye kwiga ariko wajya ku ishuri ukumva umutwe ajyana nk'ibindi bintu mbese ukaba utazi icyo ushaka sibyo nimba tuvuge maze umwaka niga sibyo ngeze ku ishuri mbonye ayo mahirwe mpise nijya mu bindi byanjye urumva n'imana yabona kuntu igufasha muri makeya cyangwa ugufasha nawe abona kuri seriye so kuri hari abana benshi bafite ikibazo cyo kwiga nakayibona wabona ukuntu baba batigize kugira ngo yige gusa akagera ku ishuri ukumva akagera ku ishuri ukumva agiye mu bindi sibyo ntabwo ari seriye mu byo akora ko nanjye byambayeho ndabizi navaga mu rugo natonganye na mama ngo ngiye kwiga iki n'iki najya mu ishuri nkikorera ibindi nkatana zeru sibyo mbese kandi abakobwa bashukwa sinzi ukuntu navuga yega nta kintu umuhungu yaguha utakigezaho nta kintu uwo mugabo cyangwa umuhungu yaguha wowe ubwawe utakigezaho sibyo buri kintu cyose you have to work hard nta kintu cyose buri kintu cyose kiboneka ari uko wagikoreye sibyo kandi ntabwo kizaboneka ko waciye mu nzira mbi icyo kintu yabonye ushobora no kubona ikirenzeho kandi ntabwo yahaze ibyifuzo byawe koze ni umuntu afite ibyo akeneye nawe ufite ibyo ukeneye ugomba wo gukora wowe ubwawe ukaba wakigezaho that's why nari ndi kuvuga mbaje iyo sapoti ibyo byose nzabikora na sapoti y'umugabo mfite
why not byose mbagomba kubikora cause cyo mugabo ashobora kuba yanyima nange ubwo nshobora kuba nakiye kumva ko zinakina imana yamuhaye tamaye yego rata nta nakimwe mugenye gifite amaguru n'amaboko kugabanya kora umukobwa wanjye rwose n'ubwenge nta nakimwe nakora wow so none aha okay hari umuntu umwe yampamagaye turavugana arambwira ati ndashaka gufasha Keza byibuze niyo yaba umwaka umwe niyo cyaba igihembwe kimwe ati nange simfite ubushobozi buhagije ariko nakozweho nibaza impamvu Keza atajya mu ishuri tutitaye kuri details z'uko papa we mama we ntafite ubushobozi ariko numva nkozweho iki kintu ucyakiriye gute kabone nubwo ari umwaka umwe sakabone nubwo ari igihembwe tamso wowe ubyumva gute ke nakona nabyumva gusa nishimye gusa cyangwa cyane navuga nabyishimiye nubwo nyina atari ibintu bizahoraho cyangwa bihoraho gusa ndasaba imana ndasaba imana gusaba umuntu imana imumugisha ngende mba icyo kintu cyonyine namuntu arega ari gukurikira ikiganiro ariko imuntu obudi imana imumugisha ibintu mama na papa adashaka kuba bakora ari bo banyi ibyo ari ubwo arabikoze so imana imumugisha amen Nanjye ntumpe. Nanjye kandi nta kundi byagenda. Ariko nazayibonera ubushobozi. Nanga yikorega bizahora. Imana iguhe umugisha. Ntekereza ko uwo muntu arimo arareba ikiganiro kandi nawe afite byinshi bimureba binamuvunnye binamugoye nta nubwo tujya kumushyira kuri kamera ariko yavuze ati byibuze umwaka umwe mwishyure cyangwa se niba ni umwaka ntawushobora ariko Imana yanshoboza ariko byibuze ntangire igihembwe Keza ajye mu ishuri Imana nimuhe umugisha ko ashobora no kuba afite abana reka nawe yishyurira Imana nimuhe umugisha nawe akaba yagushize mu nshingano ze kabona umuntu aguhaye support ugiye ku ishuri utazi ibyo ugiye gukora mama ke wowe wabyumvishe gute ntekereza kuba wisekera nyine mba nisekera nawe natashye nimugoroba kwanza aribwo wampamagaye urambura ikibazo cya telefoni umwana w'umuntu wanjye yambwiye ati Imana gushaka noneho bimbwiye rero nta n'umuriro twari dufite navuze ngo avuze ngo iki nahise nsubira ahantu navuye gushakenga telefoni ndabona nimubanze mumpe ndebe ko ibintu mbabwiye ari byo ngira ngo ninga miliyoni mbereje kuri telefoni ariko nagiye nivugisha mu nzira birashoboka se gute se nonese ni umuntu cyane Imana ntabwo numvaga ibintu koko ari byo nashyizeho telefone mu by'ukuri nsanga yanditse ndamubonera Keza ko yanditse ambaza Keza ubwo natashye mpita mbwira Keza ndamubonera mu gitondo ungereho hari umuntu wo hanze ubwo sumbaze ngo ni hanze hehe ubwo ushaka bikomeye ushaka ko muvugane muri aka kanya rero gusa bavuganye yamwejeho amafaranga amubwira ngo agure telefoni namubwiye ngo yamugure telefoni wow Imana yabwe icyubahiro Imana iwe umugisha ke uzanyandikira se mwana bakugure telefoni ke uzanyandikira mwana nubwo twaje dutinze yego Keza gusohoka mu nzu byari byanze mama we narwaye diyare ntabwo ari amafaranga ntabwo yari yambaye ikabutura nubwo waje tukagenda kuko tujye ngo ntibujye kugura telefone ngende nambaye ikabutura mu mujyi mama arakabije pe yagashyiramo iyo akibona nibye yuko numvaga mu maguru wajya bari kwakubita wagize imbeho mu maguru wishyuye ndamubwira ntabwo nshobora kutajyana kuri moto ahubwo
numvaga none nikabuta nambaye uduvuga ajya sinyamba numvaga ajya bari kunkubita mu maguru kubera byishimo oya nanje navuze uyu muntu yayayobeje none aho bihuhuriyeho aya hari umukobwa wari uri gusaba mama amafaranga kuri boutique atandikaga amafaranga ndavuga ya mafaranga yayobye ntabwo bishoboka nagiye kwa bugama yamwime biriya bya MTN tujye ko yabikunza Ago byari gushoboka. Kiza gusira mama we burase kibi. Nabonye message mu mafaranga yanjye mita nanjye guseka ndavuga ma. Aya yobeje. Oya, yitagaje. Mama abantu barize. Ubwo nari bagi imibare ngo nyimenye. Urabeshe. Yavugaga ukuri nuze ngo hariho birindwi. Navugaga. Ibihumbi birindwi kuri mobile money. Abazamura umunwanjye. Nu, Kandi ntiyishyiremo kuvuga inda ngo ntashoboye kuba ateye intambwe wa mugari. Ntekereza ko papa keza akora amafaranga menshi. Ariko kuba akoze ikintu isa atakoze. Nanjye nararwanyije nk'umuntu. Uretse ko nabana ibyanga byakunda, nanjye Imana nsenga. Ngomba kuyibonera kuri keza. Ubwo rero Imana imuhe umugisha imukomereze amaboko ahantu ari, Imana yagure ubutunzi bwe. Twabibonye yavuganye na Keza. Eh bavuganye. Yee. Eh wabonye tantine cyangwa. Arambwa ati mfite n'agakobwa Musa. Wow. Ariko undi rero ntabwo yabyizaga, arambwa ati mama yaba ari babateka mutwe bawe. Birumvikana. Aje na mu gitondo ni kwitonda. Yaje yabipinze. Ubona ari ibintu. Mukobwa wanjye ntugapinge. Aje mu gitondo ngenenge no kugumaya. Aya ndabyumva yego yego ya. Mu gitondo aje ndi kwitonganya nkuye mu bitatsi dagora gakwiye kuba ndi kuza. Aho ngereye mu rugo naho nditonganya. Nanonda kubwiye nanonda umva maguru akiri kubona. Harimo imbeho amaguru ari gutitira. Mpamvu mbere yo gutangira ndakubwiye ateka mbaye njye kwicara ku ruhande. Ni ukuri kw'Imana. Dushya tujye gukora ikiganiro ni ukuri tuvugire abantu ibintu Imana ikora. Dukomeze abantu bati mama we ati ayega ntabwo bindimo. Ariko uyu mubyeyi amaze kumubwira ati shaka ikigo nzakwishyura uko mbishoboye. Ese ntuzagira transport undi akajya mbwira ngo kuba umubyeyi kuba ngo transport gubaza imihanda nariye ngura cyakora nka moto urabeshya arashisha arafuka arahita amubwira ati rero ati kuko mwemere kunyishyurira reka njyewe nzajya mbwira mama ame transport ndahita mwese aka message amubwira ngo oya ngo witeze mama stress uyu ese ambwira ati mama tugende kwa imiti yo kwa Kigali kumusigura yari ataje ke uri ku feeling amaguru urumva imbe hibi mu maguru Kigali ndashimana n'ikirangira banze njye ahantu urabeshe bate nuko buratagura kwagira umva yatiye ndavuga umwana wanjye abaye ikimuga
Okay, nubwa mbere utunze amafaranga? Nubwa mbere nyine ubonye amafaranga aza mu izina ryawe nyine? Yitwa yawe? Nta ngaro bwa mbere. Ibyo kwasanzwe anyeza mama kangahuraho. Ma ndimo na amafaranga. Aya guhe cyane. Ndayazi. Akwishyira. Mama mfite amadeni menshi. Arayafite se ke? Afite amafaranga? Hari around namuguje 2020. Yikuye. Papa ari kunosha. Ari 2020. Hanyuma nako namugurije. Ako yanze ajyanga kugishyura yamugenyishura. Mama urono mama yakura. Shaba yafite. Ari byagira gutya akaba akayagira. Nyine we ya chatinze n'umugabo wanje nyine ubwo ni papa wiwe. Ahitamubwira wahitambira. Ushere ngo ku mafaranga yanjye ufite hereza keze 2020. Wow. Ubwo rero nsohokana umwana aya byo gusohokana tuyavugana tujyemo nyuma reka tujye kumarika amaboko iri nyuma yahise ambwira ngo mama ndakuzi ujya imibare ndayireba neza nitonze aya mama noneho ikibazo cya mama ngewe ndi kumwishyuza ahita avuga ngo narakureze ahita azana ibintu bya kera ariko si byo urumva atari byo nibyo ariko ntabwo yagakwiye kumfata ku mafaranga ke reka nkubwire rwose bagende babikuze baguhe mu ntoki ugiye kugura telefone ntabwo be kuri telefone nawe ntari kuyarebera yo urabeshya biraryoshye ntabwo bishoboka ndumva ubwo Mwe bodyguards. Mwe rike uyu munsi akore bodyguards. Ndikuye, ako se yero mfite amatsiko kumenya umwana wawe amafaranga wenda tuyavuga mu kiganiro. Ariko nyuma basoze kuyambwira. Nuko ko Imana bwa bodyguard mugendane. Kese ntibagenda banderuye kuhera ko. Genda nuga telefone se Robert yakagatoki. Imana yabwiye icyubahiro uyu mubyeyi Imana ni mu mugisha yakoze cyane mama ke ngira ngo ni by'agaciro umuntu wese yabishimira Imana kandi n'ibyishimo kuko hari benshi nyine babigerageza akabitekereza ntabikore kubera impamvu ubushize turi mu kiganiro hari umuntu umwe twumvishe mu ijwi uru ni urugamba waciyemo rusa naho rwari rukomeye ejo bundi ndakubwira nti izo audio turiho turumva ngira ngo wagize inyumvishaga nkikanga njyenyine ariko badukurikira mu kiganiro bakenera kumenya urwo rugamba rwose warwanye ko turi guseka nonaha ariko arubwo wenda bimwe byatangiye turira ariko turiho turarira amarira y'ibyishimo no guseka tuvuga tuti hari icyo Imana ikoze kuko buri abantu badashima baraduteza ibibazo byo gutuma Imana itabakorera ibindi kandi ariko ukavuga urashima hari audio imwe wari unyumvisha kare ndashaka kongera kuyumvisha abantu bari kutumva muri uyu mwanya wegereze mikoro hariya tuyumve twitonze ni yande kubera iki ino audio rero ifite igihe kirekire iyo hariho wenda batasobanukirwa neza ni mama wuriya noneho wavugaga ubushize ubundi ni nahagurukiwe n'umuryango umwe umumama arifuza yuko ahari umugabo wanjye yarongora umukobwa we okay umukobwa wewe atara amakuru y'ibihuha n'ibiki agenda abwira nyina noneho umugabo wanjye niba atarumvisha umukobwa avuga ati yenda nimbibwira mama arabimwumvisha bari baziranye ajya rero yamuhamagara abaduteze amatwi babyumva nta kibazo turashyiraho mikoro ndagutiza mikoro rwose ni nyinshi nanjye mfite nyinshi ahubwo ni uko nyinshi nagiye nzibura hantu bamubwira ati uwo mugore utwaye ni umurozi arakwishyura apfuye uwo mukobwa yambwiye ati oke ati agakino turakina baro tuzabonaho umupira uzataha
umva nagiye ne mpura na byinshi cyakoze aho ngaho rambira ngo ngo turi gukina tuzareba aho umupira uzataha nahise bintera ubwoba ndabese ndimo ndakompetanye mu biki ndi muri kompetisiyo y'umugabo hanyuma ariko icyo gihe bambi nari njyanye n'umugabo wanjye tugiye gusenga ndamwumvije none urumva ibintu bari kumbwira bo babanje mbese nko kunyigira ubushuti turabanza turavugana mbwe ni wowe ugiye kurongorwa na runaka rimwe akamwana umwana mwiza ahandi ati ni indaya yagize utya ntabyumva biza kurangira rero nyine ariko mvuga nti ni ishyari iyo audio re iyo audio you're playing in one. Ugaho yatangiye ibintu bitari byiza ku muntu kukubwira ntago ari ikosa nta kibazo hari ukuntu nyigaye yuko wari ufite ubukwe nyine imbere hanyuma nza kumva wa mukobwa wanjye avuga amagambo amakuru atayenda yaba harabika umuntu se ese ayo makuru wayaguha nawe ukishakishiriza numva kubikubwira ntacyo bintwaye nta kibazo rega ntabwo umuntu abura kuri gushyira mu biganiro kubera yuko ndi umuntu mukuru kandi nkaba nzi ko hari abaguye mu makosa nk'ayo njye nifuzaga yuko washakisha ukuntu wazakurikirana ibyo bintu amateka ku bantu bibaho ariko ukamenya ngo mbese koko nibyo ntacyantunguye nako ntakizantungura ku byo ngewe ku byo wowe uzi ese kandi ese niba ari n'ukuri hari icyo bintwaye ese hari ingaruka bizangiraho ukajya mu kintu wateguye nzi neza uzi neza kubera ngo yamenye ariko ndamubaza ntese kuriya mudamu we utamuzi wayamenye gute narabimubajije kuko utamuzi ukaba utazi ivuko rye ukaba utazi inkomoko ye kuwa kabimenye ari John ese wowe ibyo bintu wabikurikiranye kubera iki wabikuye hehe arambwira ngo telefone ikoranabuhanga ngo nirigira byinshi ndamubwira ntese ko umubohora mu gushaka nta kibazo mwana hanyuma wowe kuki utakumva inkuru mbi ngo ubimumenyeshe warabimubwiye ese abi ubimubwiye akabyita wenda ko ryaba ari ishyari cyangwa gusenya igikorwa yagiye gukora we ko ari umuntu w'umugabo iyo nzira wabimenyemo ntiwayimuyoboramo bucece akayica akareba niba koko ibyo wamenye nawe ari ukuri ntazagwe mu ruza rwita ikiziba ni ingingo ebyiri kubimuyobora akishakira amakuru akaza akora gushaka amakuru arabizi kimwe muri icyo wakamuyoboye inzira wabimenyemo n'iyo telefone ukaba wayimuha nawe agafata informasiyo ku muntu waguhaye amakuru ni cyangwa se ukaba waranamufashe n'ifoto basi nawe ukayimwohereza nawe agashaka amakuru ntareke ikintu ariko akakijyamo azi amakuru rero sinzi niba hari amakuru yigeze aguha kuri uriya muvandimwe wawe niba yaba ariyo njye yabimbwiye ngo ibiki n'ibiki ngo afite abana ngo bitindi gasani byinshi ariko nkumva uruhande rumwe nkabona afite toroma nkabona byamuriye ahantu we yari azi ko ari ibintu by'uburaya bizarangira kuko nk'umuntu mukuru hari ukuntu witegereza umuntu ukabibona hanyuma aho yumviye yuko mugiye gushyira ibintu mu bikorwa njye ntekereza ari uko ariko toroma yagize yo gusebya mugenzi we rero birancanga ndamwinza mbese wabibwiye John ngo ndamuceceka ndavuga nti nzashaka umwanya nkwihamagarire ndi njyenyine nkubaze niba ayo makuru yarayaguhaye umenye niba ari ifuhe ry'abagore yari azi ko ari ibintu bizabaho bikarangira yumva ko ari we gitangaza cyangwa se ari we muntu ugize ariko ndavuga nti John njyewe nk'umubyeyi njye nzamuha amakuru numvise nawe yishakira amakuru kimwe icya kabiri yaba ari toroma y'uriya mukobwa yasaze yumva yuko noneho ufashe umwanzuro wo gushaka nyagushaka atari amagambo cyari cyambangamiye navuga se John yashaka umuntu ufite abandi bana barenze umwe n'ukuntu muri ino minsi bihinduka abantu
n'ukuntu ashobora kuzahura n'ingorane imbere atazi kubera akiri umwana ibyo bintu ntabizi. Gushaka umuntu ufite abana barenze umwe ni ikosa waba ukoze rikomeye cyane, rizakugiraho ingaruka mu bintu byo kukugora cyane. Ariko noneho nkongera nkavuga nti niba mama we afite ubutunzi nta kibazo, nanjye nashatse ufite abana. Uri kunyumva? Mu rugero nguha nditangagiye urugero. Sibyo? Nditangaho urugero. Ariko nubwo nitangaho urugero ku byo nziranye nawe John, iyo ureze abana batari abawe barenze batatu, umwe ntacyo atwaye, ndabyemera. Ni ukuri ko Imana umwe ntacyo ajya atwara. Ariko iyo barenze umwe John, uzajye ku rugamba uzi neza intwaro witwaje ko uzashobora gutsinda. Yego. Ntabwo njye ndi kukubuza, njye ndashaka ko ushaka amakuru. Wamara gushaka amakuru yitwa nyayo, noneho shuwa yawe ikajya mu murongo y'ikintu uzi kandi wemera kwizirengera mu gihe kizaza. Mama, ntabwo njye ndi ku ruhande rukubuza, ndi ku ruhande y'uko ushaka amakuru, ibibazo uzashobora kwirengera. Kuko hari ukuntu abagabo mujya mwihuta gufata icyemezo kubera ko burya Imana yabahaye urukundo, ariko mudafite andi makuru ahishe. Iyo maze kugerayo mwasezeranye mwakoze ubukwe ukabimenya nyuma ntacyo uba ugihinduye. Yewe rero ntabwo ndi ku ruhande rubirwanya, ndi ku ruhande ruvuga ngo John, shaka amakuru yitwa ukuri, numara kuyashaka ujye mu kintu ukizi. Sibyo? Ntabwo ndi kuguca intege. Oya, inama ziba zikenewe. Rega urumva ntabwo ngiye guca intege John. Oya, nta kibazo, inama ziba zikenewe, hanyuma umuntu nawe akagira gute akamenya icyo akora. Nyine John, reka nasohoreka najya hano mu gakari, urumva? Bebe John, urabizi nashatse mfite abana, ariko njyewe nshatse mfite abana nabihishe uriya musaza. Bariya abakobwa nibo bantengushye bagenda babimubwira nyuma, bagenda bashaka no kunsenyera, aribo babyifuza kugira ngo bansenyere, urumva? Rero ndashaka kwitangaho urugero kuri jyewe uzi, kandi nanjye ari njye muri kuvugana. Iyo ushatse umuntu ufite abana yarabiguhishe, uri kumva? Urababara, bikugiraho ingaruka, bigutusha ku mutima, ugata umutwe. Ariko niba ari byo warabyimenye mbere y'uko mubana, nta kibazo uba ufite, uba waragiye mu byuzi. Wumvise pointe ndiho? Ndemera kukwibwira jyewe, ubanze wumve ingaruka bigira. Ariko niba ari ishyari ry'abagore, nabyo byashoboka, birasaba yuko wikurikiranira amakuru mbere y'uko wiroha mu kintu udafitiye amakuru. Nubwo nta mwanya ufite, wanasenga Imana ikabikwereka. Kubera ko twebwe abagore tugira amayeri, twebwe hari igihe kigera wabona warageze rutari mu gushaka umugabo ukamushakisha amayeri, kandi ya mayeri y'abagore ajya duhira, kuko ubwe ntabwo muzi gucukumbura. Ese araza umwahuri? Oya, nabyo mujya mumenya burya, ahubwo mugubwaho n'ibigugu. Rero we nguhamagaye njye ntari kurwanya ubukwe, ariko nshaka kuguha ngo babarira ushaka amakuru mbere yo gutanga invitation. Uracyari umusore, uri umwana mutoya, abakobwa bavuka buri munsi. Ntabwo urukundo ruzakugusha mu bibazo, ntabwo njye ndwemera. Ariko nanone hatabayeho kugira ngo bamubeshyere cyangwa bamuharabike icyo kintu, njyewe ntabwo ndi guharabika umwana, sinanamuzi rwose. Mana yanjye, ntabwo nanakurwanya mu mutwe ngo bigucange, urabona ubukwe burashaka kuba n'amagambo araje. Icyambaje ni uko urumva ni urugamba. Nako gapointe nari nguhamagaye ngo ushishoze urebe kure hatagira umuntu wagushyushya umutwe, atari ibyo ari ugukwangisha undi mwana cyangwa se ari ya mayeri y'abagore, kuko ari uko bimeze. Nicyo ngicyo nshaka kureba ugashakisha, nubwo nta mwanya ufite. Ejo utazababara hejuru kujya gusinya n'umuntu ngo ndasinye ngo ndarahiye ngo mu bintu mu byiza tuzabibanamo, kiriya kintu ni ikintu gikomeye. Ehe, tugataha ubukwe, twamara gutaha ubukwe ejo ugatangira ukabona ibibazo.
niba warateganyije bije y'abana batatu ugasanga abaye barindwi umwana azaza asanga nyina umwirukane nako kanama konyine ngiye nguha konseye ndi kuguha ngiye ndi kwitangaho urugero ubwo rero biragusaba kureba kure wabona ari amagambo y'abasazi kuko nawe ntiyoroshye ashobora no kubihimba njye nta kuri kwe nakwemera ariko niba njyewe numvise ikintu nk'icyo kitari cyiza kuri wowe ku bintu njye byambayeho ku bintu nzi njyewe ngomba kuguhamagara nkakwibwira nkakubwira nti njyewe ni njye witangaho urugero kandi nawe tubiziranyeho reba amaso rero ube umuntu w'umugabo urebe ku ruhaguruke nako gapointi konyine nashaka kukubwira nta kindi kandi ukomere njye ntabwo ndi ku ruhande rusenya oya ndashaka ko wubaka ibyuze fondasiyo yawe y'inzu ugiye kubaka ukavuga uti njyewe nzi sima nakizemo nayishyizemo amabuye akomeye inzu yanjye irakomeye nicyo nshaka ko wigaho nta bindi ntabwo uzubaka inzu ku musenyi byoni ngo uzagire amahoro ariko shaka ngo umenye uti fondasiyo ngiye kubakiraho inzu irakomeye nicyo nshaka ko tureba kuko uriya we ni umutamutwe byaramutushije ukuntu hari igihe navuga nti ni toroma ariko nanone umusaza hari igihe yasara wenda akagwa ku ijambo ni ibintu bibiri turi kubalansinga ngo turebe aho kuri guherereye ni uko mba njyewe sinjya mpfa kubona umwanya wo kukuvugisha ubu nibwo mba nkubonye kandi nawe akazi ukora mba nzi yuko uri bize ntabwo naguhamagara uri kuri shansiye ngo ujye kukubwira ubusa burya abantu ntabwo wamenya ushobora kuba uhagararanye n'umuntu akubashye yakumva utujambo nk'utwo akaba guciye amazi ngo mama nicyo nakubwiraga nanjye myinshi kandi wa mwana n'ubwo bushakashatsi yarabukoze yarabikoze no kubimbwira no kubivuga nyine hari ni uko nyine bimwe bimwe oya ntacyacitse ndamuzi cyane ndamuzi nanjye ndamuzi njye se wumvishe muvuga ngo nabyemera ndi kuvuga rero n'uriya nawe kuva 2019 turaziranye ndamuzi turaziranye nta kibazo nanone kandi ikindi gihari ingenzi ni uko kereka niba wemera ko imana ivuga ubundi njyewe ndabyemera ndi kumwe nawe ku mana ibyo rero birahagije nta n'ibindi njyewe ndabyemera ku mana ndi kumwe nawe yajyanye kenshi gusenga ubwe yajyana agashaka njyana kenshi gusenga mu byumba ndamaze kunjyana nk'ahantu nk'ahabiri hatandukanye ariko wowe akenshi anajyayo ukanabimbwira ubasenga rero nta kibazo ibyo yambwiye ndabizi imana ishimwe igihe cyose nzi ko imana ivuga icyo ni kimwe nanjye ndabyemera kandi rero hari icyo yabivuzeho imana yabivuzeho rata oya nta kibazo ubwo rero ngendera kuri ibyo byonyine kuko imana ndayemera hari ibyo yatubwiye turi kumwe hari n'ibyo igihe ndimwishyurira akambwira kandi ibimenyetso birabiduha rwose bihari cyane kuri imana ishimwe ngewe ubwo numvaga byanyobeye pe ariko ikintu iyo mbwiye ngo kirimo imana ngewe ndagishyigikira reka nkubwire ukuntu imana nyemera hari umwana wa dore uherutse kurongora wigisha muri wigisha kicukiro muri ariko ngira ngo icyo twashaka kuvuga hano ni isabikoro yanjye ngira ngo si ngombwa inkuru zose abantu bavuze kubera ko icyo tureba ni uko shitani yari iriho irarwanya urugo n'ubukwe kugira ngo bitaba keza yavuze ati ikibazo ni uko yamvuzemo bamukubita amabuye njye nito nzamwirukankana n'umupanga uramuzi mu mafoto warakajwe n'iki seke yavuze iki cyakubabaje
Arya mai avuze cyo kana byibuka. Uzamwirukana no te ukijyavuze. Da mubgabe nsubiriremo. Yamuvuzeho se? Urumva ko bavuga ngo mfite abana batanu. Ngo batanu. Yavuga ngo agakobwa ke uko ntarabyibuka neza ariko yamuvuzeho ikintu kitari cyiza amugaye erega amaudio ndayafite ahubwo si nuko ntazano numva nayabitse neza ariko umuntu wese umurikiranye amaudio ngiye kuyashaka nawe munsi sindi burayi nayabonye yego ariko nukuri bashaka kwica urugo yego ko hari indi ifite yamagaye umugabo aramubwira ngo yakubwiye yuko ari Yesu wavuze ngo kandi ndabizi neza yuko ari wowe mugabo wanjye ngo ngo ndamugutije ngo umwaka umwe ngo hanyuma ngo ariko ngo nanjye ngo hahagaseka neza ngo nkanga uzangarukira ngo uzaza inodi Imana ifashe nibone ubwo rero ni nyamukobwa wavugaga uva yo yidushakira ahubwo tubona amakuru yizewe ubwo rero rwose izo ndazifite rero hamwe no gusenga naramubwiye umugabo ndabona nise wowe ubyumva ndabona ati nyine we n'umusaza kuko rwose hari n'abampamagaga kamwe atirigati wera niba waranasenze ubundi uretse ko twakoze ubukwe numva barandi bavuga bati Denise murabanye ntago azabyara nk'uko muri audio y'ubushize yabaye ko mfite agapira kunakuyemo inda iki ubundi birarangira ndabyara nshima Imana ubundi noneho barongera ati ubwabyaye na umugabo nubundi azamuta ntabwo ari we Imana arababeshye ndacyategereje ku Imana ibeshye uretse ku Imana itagibeshye ya Dani nekeza ko n'urugendo rurerure kugira ngo n'uru rugo rube rubayeho nibutse abantu badukurikiye ko tuzaba hano n'ubukwe bakabureba nabyo ndi bavuga basa n'abakugabagabanye kugira ngo babashe gukavaringa iyo mihango igende neza ariko ikibazo umuntu yakwibaza barabutashye reka mbabwiye ko Imana iteye ubwoba mu bukwe bwanjye hatashyemo muri umuna ubukwe aba bavuga bose nta n'umwe abujemo ahubwo hajemo muri umuna uburiya mukobwa wavugaga ubushize ariko kubuzamo njye nari mbizi kuko nabukoze nsenga pe nasenze ahubwo hari ibanga noneho wa mwana aho yicaye mu bantu akavuga ati twe bageze igihe cyo gutanga amakado narayabonye ndabazabibona mu bukwe aho yicaye ntabwo yamenya ngo arabibwira nde kuko atari abazi yicara noneho ahantu hari baramukazi banjye ubundi ngo Denise mvura ngo ujyewe najyanye uwe mugore ngo si mwiza nta nubwo gafite tare nziza ngo ubu kameze nk'akitukuje ngo ni agakecuru ngo akantu ngo tubere twaraguye ibaze ukuntu umuntu abona ibere ryaguye mu ikanzu y'umugeni ngo kari akantu ntikazanabyaguha ngo njye ngo n'abantu be kumuha akadugo urumva nabarukamo mu cyo kugukitse nk'uwama nk'ahantu ndibunye ngo nkashyira mu gikarito ngo nkamushyira ngo niyo mpano naha Denise akaguha impano y'umwanda ngo muri toilette Jesus Christ none yo nabaruzi we ubwo ari kubibwira muramukazi wanjye mbere yaho ahantu mu cyumba aho twambarira njyewe kuko nanjye sinari muzi ariko umugabo yari amuzi arazi aza ahantu nari ndi urumva nk'umugeni ndajagaraye abashaka imikenyero abagira bate aza rero asatira ku cyumba nari ndiho umugabo wanjye nawe nubwo yari ari mu bukwe yari ambere nk'aho nawe ari bodyguard yanjye iri kundeba kubera iki twarasenze Imana iduha amakuru y'ubukwe hanyuma arangije araza ahita aranyongorera arambwira ati ndagushaka yamamaga kuri telefone ati sohoka hanze ndagushaka ugomba twari turi muri hoteli ahantu mu cyumba nari ndi ndasohoka arambwira ati nabonye muri umuntu wari unakanga witonde ameze gutya ahita namuntungira agatoki amubonye ati ntiyinjire hano atagira ibibi yabazanye aza kukugirira nabi hashimira nanone cyane umuntu wabaye koordinateri wacu ntari Imana mu mugisha arankurikirana yarampamagaye ubushize hamwe ngo nabonye umuntu musa kuri YouTube aje ngo iyo ngo ariko ni wowe ngo wa mukobwa ngo twakoranye mu bukwe yavuga keza ati kari shapu ni iki ati ntabwo nari nzi ko ati nawe abona twe twagiye mu rusengero kumwe bazana keke ni iki naho wa mwana nimba ari ibyo yari afite ntabwo mbizi ntabwo nabimushinja akajya asatira keke ahantu ari iye
ariko kandi nange nifite makuru ya keke hanyuma coordinator abwira muri umuntu wanjye avuga ati genda ucere kuri iri ya keke surya muntu muri kumwe ati nabo turi kumwe ati impamvu rari kwisatira ya keke cyane nta wamenya uyegere amaze kuyegera wa mwana n'imbara mututse ntago mbizi birarangiye Indawemeje undi? Bamuhureyo turamwene. Uwo nguwo uje kuzenguruka keke? Waramumenye nawe? Mwamuhaye kuri se? Mwamubwiye ngo iki? Njye sinyamenya guca ku ruhande. Amubwiye ejo kuri ariko. Nabwo nimudahona afite invitation kandi usohoka. Wari wamumenye? Abatubwiye umuntu uri kwegera keke, bose ko yegera keke atabishinzwe. Mumuha kuri ahita asohoka? Azisenguruka akabanza akareba hirya akareba hino ngo ayo ko hari umuntu umureba. Nuko hanyuma rero aho ngaho naho hari kuntu kamura mukazi wanjye ni waje yambwira turi amwana ati aba ibintu ari kuvuga ubundi arabizi hanyuma wa mukobwa nawe wansebeje ngo yaje kuza mukuru we yes we yaraje kuko kuri invitation yacu ndayifite umwana hayanditseho ngo uzatoba uko azaza yitwaje invitation hariho notabe kuko ibyo aribyo byose numvaga ko hazabamo nk'ikibazo ariko ni kwa kundi umuntu aba ameze nk'udafite icyizere cy'abantu cyangwa nanjye numvaga ntari kwizera neza ko ubukwe buzaba noneho yaraje agarukira ku muryango kuri gate ariko ahamagara muramukazi wanjye hari uwo bari baziranye ni umuntu bari baturanye iwabo iyo ngiyo urumva nibo baziranye cyane n'umugabo wanjye n'umuntu barakuranye yumva ko hari bazabana arangije rero amubwira ngo ngo ubura ngo ngiye muhariya ngo akorasaga nk'umuntu wasinze ko amakuru bayambwiye ntabwo namubonye ngo ubura ngiye muhariya ngo uriye Denise ngo namwemeza ngo ibirozi ngo yaroze ngo uriya muhungu ngo akabiruka ngo ariko ngo uretse ngo azabibona nyine umva yuzuye ibintu by'ubugome byo kuba yarwana akoshima Imana ko atishyiyemo kandi niyo ari kuza ntiyari kuhagera aho nari ndi nayumvaga ko nshyigikiwe byanga byakoze ngira ngo iyi famiye yari isanzwe iziranye na Joni cyane bari baturanye sinzi umuntu muri komantari waje aravuga ati ntuzazana umugabo kuri social media ati bazamukwiba n'umunyemo ariko bigaragara ko atari impuhwe zindi zo kubikira zo kuba biri hanze ahubwo ni umugabo ufite umutima ukomeye ntekereza ko azi guhitamo kuko ni umugabo wifatira umwanzuro reka mbivuge navuganye nawe rimwe ariko numva ni umugabo ushobora kuba afite guhitamo agafata umwanzuro ukwiriye rero ntago niyo yaba hari intekereza ko nta uzafata umwanzuro uvuga ngo ndamutwaye kuko yari yaraguharaniye kuko ndibuka hari ijambo wigeze uvuga uti twakubitanye yari nyabwongo agiye kuba niba ari ukubaza Imana uwo munsi Imana imusubiriza Denise imbere ye ahita agaragara imbere ye hari akantu nakunze uriya mugore bagiye iyo uriya mukobwa nawe uko ni umugore yakunze kujya amufosinga amuvugisha amuhamagara umugabo mwiza n'iki undi umugabo wanjye aramubwira ngo mva mubwire ngo nubwo isi yakwibirundura ngo Denise nubwo namubura sinabana nawe byafuma nkabireka nkabivamo aho kuyamumbane nawe kandi karandyoheye ako kantu uzakaduhare ariko nyira mukobwa nawe umenya atoroshye we arababaje kandi n'uyu munsi ntararungurwa yarategereje Joni wanjye na n'ubu se aracyategereje Joni na uko numva mama wase asenga Imana ibabwira ko nawe ubanza musinze mu mpanuza mubwiye yuko nyine Joni ubundi ngo njyewe namugiyeho kubera amafaranga ya Joni nimara kuyamara ngo nzahita muta cyangwa se Joni azana avuga ngo uzaza ukambakamba nkwakire hanyuma Joni nakambwa ati kubera ko nasenze Imana ntabwo se afite amafaranga menshi yari gutuma nayo rwose n'abadukurikiye ntayo ni nkatwe dusanzwe ngira ngo ni umutima mwiza yifitiye noneho niyo mpamvu byasaze cyane nuko yaravuye muri misiyo yego kandi iyo misiyo nayo nubwo yabaye habayemo ikibazo cy'uko afite n'umubyeyi urwaye kanseri yose asa nkaho agize ariko bumva ko ari Denise watwara amafaranga kandi buriya uriya mubyeyi kuba arwaye ngira ngo nabyo bisaba amafaranga menshi ku buryo kugeza ubu ngubu nawe nta nagusagukira ibyo kuko yaba akaba aragusagukira akaba aragiye muri business nk'uko twabivugaga kare keza tugana ku musozo kagabanye igihe gutunze chat
kanyari kuri chat ugatara turi kuri chat ngiye na kamera bodyguard ndagwa Eric hano cameraman mujyane ko ari kuri chat wa kuri hafi kujyango ngiye ko kwa kamayero hanyuma ushake n'ikigo kugira ngo nibindi bize gukunda ibyishimo byawe twabibonye wabitweretse ngira ngo umuntu wese yabibonye urishimye hanyuma ariko nanone hari igihe hashobora kuboneka umuntu wavuga ati ndakugurira ibafu indobo ngira ngo ubwo wabonye chat cyangwa se ubwo wabonye wo telefone ubutaha uzaza mu kiganiro duha nimero turi gucata wow turi gucata okay nege ubutaha uzaza muri episode ikurikira utubwira noneho ku bintu bimeze noneho rero tugana ku musozo w'ikigano cy'uyu munsi ngeza ko turacyareba urugamba mama wawe yagize mu kugirango bashe kubaka urugo reka tubanze tuzareba ubukwe uko bwagenze hanyuma tugaruke nyuma y'ubukwe nanone tubona iyo ukuntu ari wambaye neza kezari byari byanjavutse kino cyambabaje ni inkoko yanjye nasize wayisize hese Mama yahindishije ahantu umujye guhinda. Njye naravugaga se. Bajye? Ngo tujye guhindura imyenda mpaka nsige inkoko yawe. Inkoko se yaririye kandi? Sahani. Mama ngo wakoze ubukwe bwe. Wakwihanganye ukazabusubiramo. Ibyo byari bihari bikaba bihari n'ubundi. Bikagaruka. Njye inkoko yagenewe yambaye. Sha niba hari umuntu udukurikiye rwose kugura inkoko. Ni ukuri kw'Imana, si byo? Ati nkuko yawe bwarinze burangira nyivuge nkuko yange washize utanariyeho ntago nariyeho ahubwo agiye kurira bana bande kiba kurira ke riyon serious nkuko yange arapa kurajiye kuri self service nkajya ndebo uhagaze ku nkuko nkamugoraze ngongerera ariko none Bite nukuna vuye ntonganye nsirana zirye byarambabaje. Kandi bazi guhaye. Nanatonganye cyane. Mama abwiye ati mugiye bamuze mwambara. Inkoko yawe urayisiga. Ndayise cyane naravugaga koko. Yabare. Ndani inkoko y'undi mwana koko. Ariko it's okay ngira ngo nabyo bizagirwaho ni inkoko tuzayirya tuzarya n'ibirenze inkoko. Nifi. Eh. Nifi ya. Ku munsi wawe kurangiza kwiga noneho byo bizaba aragashya. Zaragatwiko tuza no uzarya dendo naga ni inkoko ni dendo ifi uburiya nkunda ifi ukunda ifi niyo mpamvu navuze nerega n'ifi uzayirya turege nuvuga ngo umuntu agiye kukugurira yakugurira ifi niyo warya wayimara yose yaterwa n'uko ingana yokeje ubugari ifi iyi sosi Yadiyo yose. Afakwa rive. Okay, Imani wa umugisha mwakoze cyane kuko mwatunejeje mwanezerewe. Dusabira umugisha kandi n'abatumye twongera gukora iki kiganiro kubera ko twagikoze nanone twifite umutima w'ibyishimo. Nahoze ntekereza ko keza wasanga atari yakize yakijijwe nuko yabonye igitangaza agahita amera neza. Okay, wakoze cyane. Imani ngo umugisha. Ubwo twemere ko utaho uzaza ufite telefone ya smartphone none uri gucata. Byacitse mama ke Imana iguhe umugisha wakoze yadushimiye namwe mwese bakurikiye iki kiganiro aho muherereye ni ku Ihumure TV ngira ngo tugaruka kenshi dufite ubuhamya tuvuga imirimo y'Imana n'iby'Imana yakoze duhumuriza abantu b'Imana ariko nanone tuvuga tuti Imana ikomeze kubashigikira mu minsi yose turimo tugenda ducamo nge nari kuzo Emmy nari kumwe na Denise na Keza Mikel zina ryiza cyane Mikel Ya. Uko banyise. Ariko se iranga umuntu uzayibaruza kuri nimero yande. Bambe nimero uzayibaruza kuri nimero yande. Nimero. Najya kugura SIM card nshyashya azayibaruza kuri nimero kwiranga umuntu yande. Tuziranje buriya tishaka. Ese uzashaka iranga umuntu rya? Tinda. Bamushakira iranga umuntu. Ubu turiho turibaza wenda yagize ujya kukohereza yafi yajya kohereza agasanga nimero ibaruye nk'uko umuntu tutazi ejo mu gitondo nibwo bizakemuka ngiye uzaba mu SIM card yawe uzarare menye nimero yawe yego so Imana ibe umugisha rero wadusengera tugasoza nta kibazo urakoze ndakubwira twese muzamushuro
umugabo ukomeye cyane twongeye kukubaha muri aya masaha turakubashye kuri Imana ishobora byose uri Imana nyiri imbabazi uri se w'imfubyi ukaba umugabo w'apfakazi uri Imana ishoboye byose ushobora byose data niko Yobu yavuze igice cye cya 47 avuga ngo nzi yuko ushobora byose kandi nta kibazo kikorwa imigambi yawe twarakubonye rero mu byo twatekeje mu byo twakoze nta kigeze kirogoye imigambi yawe ku byo watugambiriye kunushimwe rero nyiringabo Imana tugushimiye cyane kubw'abantu baduteze amatwi abadukurikiye abari hirya no hino ubaha umugisha kandi mwami Imana abaduhamagara batubwira ko bafashijwe n'ukuri abo bose Uwiteka nyiringabo wumve gusenga kwabo ababuze urubyaro rutange ababuze humuru ritange mana nzi neza yuko bishoboye uri umugabo utabeshya kandi uri umugabo w'ibigango nuko twagushimiraga wabanye natwe rero tuza tugera hano dusoje n'iki kiganiro wabanye natwe nuko uri ishimwe n'iryawe urakoze rero komeza kubana natwe muri gahunda zose dufite ndetse n'iz'abadukurikiye ujye ubacira inzira ujye ubajya neza mu izina ryawe ryera Yesu amen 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 mana uwo mugisha